Yes, tubahaye ikaze kandi turabasuhuje cyane. Aha turi Nyabugogo, ngira ngo murimo murabibona. Turi kumwe n'umugabo, nimba ari umusore ntabwo tubizi, araza kubitubwira. Nimba utarakanda subscribe, ndakwinginze yikande kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro bitandukanye. Yes, reka uyu turi kumwe atangira twibwira, hanyuma ibindi bibazo tuyatebaza nyuma. Nimba utarakanda subscribe, kanda ku nzogera. Watangira utwibwira. Banyita Ntiyumva Yabo Jean Paul, aba ndi umwataka wa Nyabugogo. Jean Paul uri umwataka? Ndi umwataka wa Nyabugogo. Uca kuri kangahe? Kuri 7. Uca kuri 7. Jean Paul, hano tugusanze Nyabugogo, utubwiye ko uri umwataka. Uri umusore, uri umugabo, bimeze gute? Ni umugabo. Uri umugabo. Ufite umugore n'abana bangahe? Umugore n'abana 3. Umugore n'abana 3. N'abana 3. Uri umwataka hano Nyabugogo. Ni Nyabugogo kabisa. Ese akazi k'ubwataka, kwataka, wasobanurira abakunzi bacu kwataka, urataka hano Nyabugogo, tubwiye, dusobanurire uwo murimo wawe. Kwataka ni ukuba ushaka amafaranga Nyabugogo, uhura n'umuntu ukamuvugisha ugiye. Zamura ijwi, mikoro yiyegereze. Yiyegereze. Ugiye he, ukamusubiza, akagusubiza agiye aha, ukamwereka imodoka bakaguha hasha. Niko kwataka. Jean Paul, none kwataka, mbere y'uko uba umwataka hari undi murimo waba warigeze ukora? Narawukoze biranga, nari umukomvayeri biranga, batuvana ku kazi nyine, ubu nyine twagiye muri ibyo ngibyo by'ubwataka. None umurimo wawe wo kwataka hari imbogamizi ujya uhura nazo? Duhura nazo rimwe na rimwe, harimo abakoze amakosa, aho tubwira ko bamwe ni abajura, abandi nyine umurimo bawukora neza. None urumva ufite umugore n'abana 3, umugore wawe akora iki? Umugore nta kazi agira, nanjye mba naje kwataka kugira ngo ndere abana. Abana bawe bariga? Bariga bose. Mukuru yiga mu wa kangahe? Mu wa 5. Mu wa 5 primaire. Afite imyaka ingahe? 13. 13. Akazi kawe k'ubwataka se, nk'iyo watatse neza ucyura angahe ku munsi? Iyo natatse neza hari igihe nyura 7, 8, 5 gutyo. None wagira iyihe nama urubyiruko cyangwa se abantu basa nkaho batazi nyine gushakisha nyine tu wowe murimo ugera ubwa mbere wumvise w'ubwataka, wagira iki inama urubyiruko rutari gushakisha umurimo ngo rukore? Wabagiriye inama? Inama nabagira ni ukuvana amaboko mu mufuka, bakaza tukabereka uko bataka mu kibuga, ntibakorakore, bakaba bataka bazima kabisa, tugashaka imibereho. Bagakura amaboko mu mufuka, bakaza ntibakorakore, bakaba bataka bazima. Bakaba bataka bazima, wakina ku 10, wakina ku 9 akaba umwataka. Kandi tubwire, wakina ku 10, wakina ku 9, dusobanurire iyo myanya. Iyo myanya nayo y'abataka, 7 ni ukuba pasa uwo muntu nyine buje umubwira ati mujyana umushyira aha ngaha baguha amafaranga. Ni uko nguko. None umurimo wanyu leta irawemera? Umurimo wacu leta ntabwo ipfa kuwemera neza. Ntabwo leta? Ntabwo iwemera. Ntabwo iwemera. None se niba leta itabemera, kuki mwebwe mwataka? Umushoramari niwe uba wabigiyemo, buriya barabyemera nuko baba batabitubwiye. Ubona se hari icyo bifasha abaturage? Birabafasha cyane kuko ntawe uyoba cyangwa ngo bamujyane bamwibe cyangwa arare ku gasozi. Iyo abuze aho ajya tumujyana kuri polisi nyine bakamufasha. None se watugiriye mu ncamake, iyo mwataka mwataka gute? Ntabwo urugero ukuntu mwataka iyo muhamagara abantu muri kwataka. Nk'ugiye i Musanze ndamubaza ugiye Musanze, bakambwira ati niho ngiye, nkamugeza ku modoka, nkamuzanira itike, akayibona atavunitse ngo ajye muri biro n'iki byose. Ukaba wamushakira itike. Ese abantu bavuga yuko mushobora kuba muri abatubuzi cyangwa muri ibisambo, umuntu akaba araje ugahita uza ukamubwira ati twagiye wereke ijya Rusizi, ntihari abantu bajya bapiga bakaba babita ibisambo? Oya, uwo nguwo upinga ni uko aba yarahuye n'icyo kibazo, ariko utarahura nacyo ntabwo yagupinga. Kandi nanone abenshi bamaze kubimenyera, hari igihe aza mu Nyabugogo atahazi neza, ariko baramuganije ko hari umuntu wamugeza ku modoka. None tugana ku musozo, inzozi zawe cyangwa se icyifuzo cyawe, urumva watubwiye ko wari umukomvayeri, ubu uri umwataka. Ese wumva uzari dusaza uri umwataka? Wumva nk'inzozi zawe ni izihe? Inzozi nanjye ni ugutwara izo modoka nyine, bakavamo natwe tukajyamo, kuko ni nayo nzozi dufite. Inzozi zawe ni uko wareka kuba umwataka, uhamagara abantu bajya mu modoka, nawe ugatwara imodoka. Nanjye nkayitwara. Ufite perime? Mfite provisoire. Ufite provisoire. Ubwo urumva ko ndimo njya mu murongo. Baravuga ngo ukora acira abagabanya. Niba ufite provisoire hatahiwe perime. Nyuma ya perime hatahiwe kuba nawe wabura imodoka ugatwara. Nibana nkoze kabiri ntsindwa, mburaho ibice, mburaho rimwe, n'ubundi nabuzeho rimwe, ubwo urumva ko ndimo ndabigenda. Oya, ntuzacike intege. Ntuzacike intege, Imana yo mu ijuru ibirimo. Kabisa. Urakoze cyane rero, Imana iguhe umugisha. Umwuga wawe w'ubwataka ukomeze watake, natwe reka tukomeze dushakishe, kandi turagusengere turebe ko hari icyo Imana yakora. Sawa sawa rwose. Sawa, urakoze cyane.